abantu bazi kugukora dawa ni ibintu byoroshye ari ukwiyita gusa ngo ugiye gukora dawa nta kibazo iyo bataragujumba igumi utarakora dawa iyo umuti wa dawa utangiye gukora ku bisebe by'abarwayi buri murwayi w'igisebe ashakisha uburyo ari bwigize yurwo rushinge rwitwa ibwirizabutumwa abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite imbaraga abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite ubushobozi bwose mu kiganza cyabo kandi igihe icyo ari cyo cyose uzagaragaza imyemerere yawe n'igihe icyo ari cyo cyose uzahaguruka kuri ibwirizabutumwa nyaryo aba batemera Allah subhanahu wa ta'ala bari tayari kuguha adhabu zose zishoboka tugahita dutandukana ijana ku ijana n'abantu bose bazi ko urubyiruko rwose rugomba kuba ari abasazi urubyiruko rwose rugomba kuba ari abantu b'icucu batagira ubwenge urubyiruko rwose rugomba gutwarwa n'imiziki n'ibiki apada ntabwo ari ibyo hari abantu bashobora gutotezwa erega burya harasimenti ziri kwinshi umuntu ashobora kuguha arasinga ukuntu dore ibyo byanwa bifite dore ibyo bikanzu ahubwo atari kuguha uba muzima uzi ko wigira kabisa umuntu akaguha arasinga kuzageza ubwo wumva koko hari ibyo ukwiriye kuvaho kugira ngo udakunda udaseba muri sosiyete yawe ati kuduri niyongera kukubaza umubwire uti akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi yarfau aqwaman wa yathbitu akharin akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi ni ukuzamura abantu no kumanura abandi kubazamura gute niba ngo kuri uyu mwanya wa none aho turi aha ubu hari urimo akwitira ikoti bamubwiye ngo abaye minisitiri hari urimo yishima ko yuriye indege pakiye hari uri muri ntuza hari muri graduation hari uri mwishimira ko abonye akazi hari uwishimira ko abyaye hari uwishimira ko yarongoye hari uwishimira ko hari ibyiza byamubaye nibyo si byo nanone muri uyu mwanya ubwo hari urimo avuze induru bamubwira ngo kuramo inkweto yinjire gereza kuramo inkweto winjire gereza hari undi urimo kuboroga horogoma barimo bamusogota hari undi uri mu ishyamba yiruka wumva urupfu hari undi urimo kurira bamutwaye ibye hari urimo kurira kubera ko umugore yigendeye hari urimo kurira yuko umwana yapfuye hari urimo kurira ubu aka kanya ku isi hari abantu babiri gusa hari abari mu munezero kubera ibyiza babonye hari n'abari mu marira kubera ibyago byababaye abasore ni nyuma amahirwe ya mbere ni wa musore wakuriye ku burere bw'idini agasarira asubuye ku gihe agasiba ku wa mbere no ku wa kane akambara bikwiriye agavuga bikwiriye agashaka ubumenyi bikwiriye akiha imana uko ashoboye uwo nguwo igihe abandi bantu bazaba arimo gushya twese turimo dutokombera ku zuba uwo musore wakuze atyo azaba yibereye munsi ya arishi ya Allah subhanahu wa ta'ala yabona atazi ukuntu turimo gutokombera hariya kumva amahirwe ibyo mufite basore ubwo murayumva none namwe muzagarukira imana mumaze kuba ingorozi nkatwe